Uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru ngufi y'umukobwa Mukankwiro. Burya umukobwa ushurashura cyane yicarikwa n'ishyano. Umukobwa Mukankwiro yakundaga kwirukanka inyuma y'abasore, yakundanye n'abasore batagira umubare. Birangira umugabo wubatse amuteye inda ndetse yandura n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Umva uko Mukankwiro byamugendekeye. Umukobwa Mukankwiro yari umukobwa mwiza bihebuje. Ubwiza bwe bwatumaga abasore n'abagabo bamwifuza cyane, kugera n'aho bamwe bashyiraho ibyabo byose. Abo bose yaryamanye nabo keretse utarashakaga, yumvaga ubwiza bwe nta kizabuhungabanya. Yakundaga kuba mu buzima bworoshye, akumva ko ubwiza bwe buhebuje buzahoraho, mbega yari uwo mwuga we w'uburaya. Iwabo baramwinginze ngo ave mu ngeso mbi, yarabananiye. Mu basore bose yaryamanye nabo nta n'umwe wamuteye inda, ahubwo yaje kuyiterwa n'umugabo wubatse, ufite abana bangana na we. Muri uko gutwara inda ntiyahise ajya kwa muganga, yumvise acika intege no gusesemukwa, nyuma agana kwa muganga basanga yaratwaye inda ndetse yaranduye SIDA, afite n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Yabwiye umugabo wamuteye inda aramwihakana, amubwira ko atari we baryamanye gusa. Ibyatangiye kumucanga, igitekerezo cya mbere cyamuje mu mutwe cyari ukuyikuramo kuko bari bamwihakanye. Kubw'ikimwaro n'isoni yari afite, yagerageje kuyikuramo biranga, ahubwo irushaho kugaragara. Yataye umutwe abura uko abigenza, atangira kugira isoni zo kujya mu ruhame, mbega ntiyashakaga guhura n'abamuzi. Umukobwa utaricaraga mu rugo atangira kuyicarikwa n'uko yatwaye inda, mbega yatwariye inda mu rugo. Nubwo kwa muganga bamuvuye izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse bamuha n'imiti igabanya ubwandu, urumva yuko byari ikibazo kuri we ndetse atekereza n'uko azarera uwo mwana. Noneho isomo ukwiriye gukuramo rwose mukobwa, agaciro kawe urakagendana, menya ko uri umubyeyi w'abana b'igihugu cyacu cy'ejo hazaza kizaba cyubakiyeho. Nta mpamvu yo kwiyandarika ndetse no gukora ibigutesha agaciro ndetse n'ibituma muri rubanda bagufata ukundi. Menya impamvu mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda babita ba mutima w'urugo, hanyuma uhe agaciro kawe ndetse uzaba uhaye igihugu cyacu agaciro. Uko uzamera kose ni umwanzuro wawe, rwose fata umwanzuro uhwitse, hanyuma igihugu cyacu nawe kizabe kiri mu mbega igihugu cyacu kizabe cyubakiye ku bana bazaba bafite uburere bwiza bagukomoraho. Ndi Dusengumuremyi Emmanuel, naho izindi nkuru ngufi y'ubutaha. Kora subscribe unasharinge kugira igere ku bandi, kandi uraba ukoze cyane. Imana iguhe umugisha.